Chuti bakunze ikiganiro cy'umuryango BT kuri BTN turabasuhuje cyane abari mu bice bitandukanye hirya no hino mu mpande z'igihugu abari ku mbibi zacyo ndetse n'abari ibwota amasimbi namwe turabasuhuje cyane muri aka kanya rero ndi kumwe n'umutumirwa nanone tutazarekurana vuba bitewe n'ubunararibonye mu by'ubujyanama ndetse no mu by'ingono rushako tukaba rero twongeye kuza gutaramana namwe tuganira ku byerekeranye n'ubuzima buriho bw'uyu munsi ariko cyane cyane twibanda ku rubyiruko ndetse ntabwo turi buje kureye umuryango aho ngaho mutuye ahiwanyu aho mwiriwe aho muhora aho mubana nabandi muri rusange cyangwa se muri community tuze kongera kureba ngo ubuzima bwaho bumeze buti turaza kureba rero ku muryango ugizwe n'umugore n'umugabo ariko cyane cyane turibanda kubana iyo bamaze gukura bagiye kugera mu gihe cyo kuba bakwisobanukirwa ese nizihe manuro nizihe mpuguro uganiriza abo bana turaza kugenda tubicishaho mu kanya reka uyu mutumirwa nawe abibwire maze nongere ngaruke mu kanya kaze twongeye kubasuhuza bakunze ikiganiro cy'umuryango tuzubake nkuko bisanzwe nkuko turi gutanga umusanzu ku muryango nyarwanda aho uyu munsi naje n'ubundi kugira ngo tuvuge kuri ibyo bijyanye n'urubyiruko ukuntu rwishora mu biyobyabwenge ni Rugamba n'ubundi Pasteur Rugamba Ernest umukansara mu ndimi z'amahanga cyangwa se mu Kinyarwanda umujyanama mu bijyanye n'urushako uyu munsi kandi turaryoherwa arakoze cyane rero tugiye kureba ku bintu bitandukanye bishobora kwangiza ubuzima bw'urubyiruko rwacu rw'uyu munsi turareba ku bintu bijyanye n'ibitabi ese itabi ry'urumogi rya kwangiza ibihe ku mwana w'umuhungu cyangwa ku mwana w'umukobwa tuze kureba ku itabi ry'isigara uburyo rishobora kwangiza abantu turareba n'uburyo rishobora kugira ingaruka ku babyeyi batwite bari abana tuze kureba nanone uburyo rishobora kwangiza ibice bimwe na bimwe by'umubiri ariko nanone turaza kongera twigire hirya gatoya turebe kubangavu nanone babakobwa bacu ndetse n'abagore batandukanye batari sobanukirwa bakomeje kugenda kwipompesha amabere kugira ngo bagire amabere manini cyangwa se bagire amabere mato ibice bimwe na bimwe by'umubiri hariho nabo bari tugaragarize bagiye bajya kwipompesha amabuno ikibuno cyageraho kubera ibyo bashyizemo atari uko Imana yakuremye kigabastinga kigaturika ugasanga wa muntu afite imyobo mu mata kudufitemo nababikoze hani wacu ariko niyo mpamvu twabishyizeho muri ihangana nubwo ari amashusho atari meza ariko nakubwira ngo uri budukurikire hari uhamye uzahereza abo bana b'abakobwa uzatangira no kujyubaganiriza ubabwira uti nyaboneka nimusigaho nimureke ibiyobyabwenge nimureke kwitera inshinge z'ibiyobyabwenge nimureke kunywa ibitabi mu biyobyabwenge nimureke kwiteza inshinge kugira ngo ibice bimwe na bimwe by'umubiri wanyu biremeke nk'uko mubyifuza nyamara nakubwira ngo subira ku gicumbi cy'umuco uze twicare ku muce ducoce amagambo twicare duca kabogi niho tuzabasha kuganira ibijyanye n'ubuzima bwahi wacu ariko nanone twongere tugaruke tuvuge tuti Imana yacu irashoboye kandi irahambaye niyo mpamvu tuje kuvuga ngo nyurwa n'ukuri uko Imana yakuremye yarakurebye ibona kukwiriye kuba gutyo niba nta kibuno ufite uburanga ufite ubumuntu ufite umuco ufite umutima nyurwa n'ukuri ubu umunyarwanda mwiza cyangwa umunyarwanda kazi ubereye ijisho ubereye igihugu ubereye u Rwanda maze ureke kwitaka no kwigira uko utari bizagufasha uzagirana ubusabane n'Imana yawe nuramukunyuzwe n'ukuri kandi n'ukuri iyo daimoni y'ubwibone turayamaganye mu izina rya Yesu iyo daimoni y'ibiyobyabwenge bitwiciye abana bitwiciye urubyiruko nayo turayamaganye mu izina rya Yesu reka rero twongere tubwire umutekinisiye wacu nawe tumusuhuza cyane uri ku buhanga bw'ibyuma Jeff nawe turagusuhuje utuzamurira bimwe muri ibyo muncamake kugira ngo tugarukane dutaramane ariko tuganira ku byerekeranye n'ubuzima bwahi wacu mu muryango ku rubyaro rwacu murakoze cyane tugiye kugenda tureba ahaducamo mu ncamake turebera hamwe ibyo
itabi ryangiza umubiri turabanza kubana b'abahungu tuze kumanuka tujye no kubakobwa ariko cyane cyane nanone namwe bagabo mukomeza kunywa iryo tabi naryo ntabwo ari ryiza turahera ku itabi ry'isigara turebere hamwe ese kuko isigara rishobora kugira uruhe ruhare mu buzima bwa muntu ese isigara niki rishobora kwangiza mu mubiri w'umuntu sigara niki turikeshaho ese wowe urinywa rishobora kukumarira iki abantu benshi bajya bibeshya ku bintu abandi bakagendera ku bigare bakumva yuko ubuzima bwabo ari ukuyobya ubwenge ufasha ubwenge bwawe ubuyobesheje ikindi kiyobya bwenge hari abagendera mu bigare hari abantu bagendera mu bigare nkurakoze cyane nshuti yanjye turi kumwe rugamba hariho abantu bagendera mu bigare iri ni isomo tuje guhereza abadukurikiye ugasanga abasore cyangwa se abakobwa bumva ko bakwiriye gufata ibyo biyobyabwenge harimo iryo tabi ry'isigara nyamara iryo sigara nta kiza kiririmo bakigana bagenzi babo itabi ngo ni kimwe mu biyobyabwenge banywa batumura imyotsi igatumuka bakanamira imyotsi itabi rikorwa hifashishijwe ibibabi nkuko tubikesha Wikipedia kugeza ubu hari ubwoko burenga 70 bw'ibitabi rero ngo yaba rigira ingaruka kubarinywa itabi rigira ingaruka kubarinywa yaba kubatarinywa ariko babana n'abarinywa nabyo ya myotsi irabafekta ushora kuburi nweraho mu nzu ukarinywa uri kumwe n'abana bawe ukarinywa uri kumwe n'umugore utwite rishobora guteza ikibazo itabi ritera indwara zitandukanye muri zo twavuga nk'izi zikurikira nk'indwara z'ibihaha umwijima impyiko kanseri n'izindi zitandukanye mu byukuri itabi tuzi neza yuko bandikaho ngo itabi ririce n'uburozi bavuga ko ari mu burozi ubwo turavuga ku itabi iryo ari ryo ryose cyangwa se iryo urumogi hari ingaruka rero urumogi rushobora guteza iyo urumogi rukugeze mu mutwe wowe urunywa wa musore we wa mukobwa we wa mugabo we wa mugore we ngo wigeze witegereza ibiganza byawe ndavuga kureba neza ukitegereza mu biganza byawe ushobora gutekereza koko waba wabikoze ariko buriye nkuko aho ku ifoto harimo kubigaragaza kuri ekara nkuko mudukurikiye abantu urumogi rwageze mu mutwe iyo bitegereje ibiganza byabo babona biteye amabengeza cyane cyane kurusha uko bisanzwe bisa ngo hari nabumva ingoma zivugira mu matwi yabo igihe umuyaga uhuha iby'urumogi nagahoma munwa iyo barunywa bagira baba ngo hari ibyo bumvise abango ni swing baba bari haye babona bari mu yindisi bumva bari mu yindisi umuntu nk'urumogi ntabwo burya muba muri kumwe aba yahindutse undi muntu umukozi ibaze yanywe urumogi umurereshije abana ni ikibazo gikomeye yarira abo bana gute kandi we wowe uramuhereza abana ariko ntabwo ari muri yasi yo kurera abana hari gihe wenda abana ariko babonamo abazungu cyane cyangwa niba ari umuhungu abana ariko babonamo abagore kandi arababonamo imari akabona nuko babonamo imari ibi bintu birababaje kuba ushobora gutunga umuntu mu rugo ukabana n'umuntu utabizi neza ko anywa itabi cyangwa se waba unabizi ukamubwira amagambo wifuza uzi neza ko uwo muntu ntabwo aba ari muzima ntabwo anayakira ayo magambo ngewe ntekereza ko ashobora kuyumva acuramye cyane ibyo umubwira akaba yagira reaction akaba yagutera icyuma akaba yagukubita akaba yakwiyahura akagira agahinda gakabije cyane ngo bigenda bite ubundi ngo ikimera cyagaragaye bwa mbere ku kibaya cya Tibet gishobora guhindura uko umuntu abona mu buryo butandukanye nuko asanzwe abibona cyangwa se bisanzwe ibanga ntarindi ni ibigize urumogi bizwi nka cannabinoidi twise mu kinyarwanda imbarumogi mu gihe ibimera by'urumogi bamwe banita ko bishobora kuvura izindi ndwara barufata nk'umuti nyine w'iyo barufata nk'umuti ariko izindi ndwara bamwe hari ibigo by'ubushakashatsi byo muri Amerika bigaragaza ko urumogi rushobora kuvamo anestezi ibinya ikinyanya iki kibakoresha bishobora kuvamo n'izindi ndwara zishobora kuvura
urumogi rushobora kuvura korera ku bantu bitumye amaraso cyane bikomeye ariko ibyo ni ibigo by'ubushakashatsi byabigaragaje ngo mu gihe ibimera ngo by'urumogi baniyita ko ku mugongo w'ingona babyita ngo ni ku mugongo w'ingona ayo ni amateri munaka ku mugongo w'ingona ngo binzwe ko kuba bivamo ubwoko bwa cannabinonia imbarumogi ngo bugera ku 140 ngo hari ubwoko bumwe na bumwe busanzwe buzwi nk'ubutera umuntu kujya haye ubu nabwo buzwi nka buzwi cyangwa se nka THH ngo niyo tuza dukore niyo turaje dukoresha mu kuvuga imbarumogi itera abantu kubona ibintu ko bitari igihe banyoye urwo rumogi iyo umuntu anyoye urumogi arutumuye yarwitwikiye cyangwa se akarwinjiza mu mubiri aruhumetse mu bundi buryo iyi THH yinjira mu bihaha byawe ubundi ukajya ikajya mu maraso nkuko Daniel Piomeri umwarimu muri kaminuza ya California yabivuze ibice by'urumogi bikora urugendo rurerure bijya mu mwijima aho urumogi ngogozi ruhindura iyi THH ituma umuntu ahindura uko abona ibintu ngiye yigeze mu mubiri yongera ubukana mu buryo bwihuse cyane kuko Piomeri yabibwiye River Science urumva live tuva ari kubanditse mu minota 20 urungano rw'amaraso rusakaza uduce tw'umubiri mu gihe cy'umubiri harimo nubwoko nubwonko iyo bishobora kugira ingaruka ku mikorere y'ubwonko n'ibinyabutabire bibubamo bantu bimana ikiyobyabwenge cy'urumogi ko kitumari abana kirabamaze kirabarimbuye ikiyobyabwenge cy'urumogi kimaze abana barimo kwitera za mugo ababyeyi ndababwira ngo nimuhumuke mureba abana banyu babahungu mureba abana banyu babakobwa bafata iyi mitsi yo ku maboko bakijombagura bakijombagura ari abana ndimo gukurikirana bagera mu 9 babashije kunyemerera ariko bari kumbwira bati rwose turimo kubireka ati narabyiteye igihe kirekire biriya bintu uko agenda byitera niko bigenda byangiza amaraso bishobora gutera kuko ya kanseri bishobora gutera ya myijima ari amazi akoresha ntabwo tuzi neza niba tunganyijwe uriya mwana mu byukuri nakubwira ngo mubyeyi mwegere umuganirize bari mu bigo by'amashuri nimudufashe muturebere namwe dufatikanye turebe neza abo bana uriya mwana iyo muganirira akakubwira ati ngiye wiyo nabyiteye numva meze neza ariko iyo ntabyiteye ati ndware ibintu bitatake ati nkumva ati umutima birawufata bikawukanda ati nkumva ashaka kwinera ati mba numva reka mbivuge muri ubwo buryo kugira ngo bitomore ati nkumva hasi birapushinga nkumva ngiye gusandara amagara urwo ni urumogi urwo ni urumogi rugenda rukafegita za ndwara twabonye ko bishobora gutera umwijima kubijyanye twabonye ko bishobora gutera umuvuduko w'amaraso twabonye ko bishobora gutera kanseri twabonye ko bishobora guteza ikibazo ku bwonko kumva babandi bajyanywe mu bigo za karayesi hari n'abajya kumbe umwana nta bindi abantu bakirwa bavuza ngo namarozi kumbe umwana yishwe n'itabi mubyeyi kanguka umubyeyi atabizi barayibwira nawe ahubwo kubyakira bikamunanira reka mvujyane ku babyeyi muri umubyeyi nanjye ndo umubyeyi te abana bakuru hari ikintu cy'ababyeyi kwirengagiza cyangwa se guhunga inshingano zabo umubyeyi akaba afite abana babiri babahungu cyangwa batatu akaba atazi kubagenzura urunwa n'utarunwa yego kubera iki umwana agenda ahindura imico cyangwa se ahindura imiterere aba yatangiye kurunwa yatangira kurunwa iyo utangiye kurumubwiraho rero murahangana muri kwa guhangana rero kenyera rero umenye ku mwana wawe nimba yatangiye kuguhangara hari biyo byabwenge ari gufata yego ikibabaje ni kimwe umubyeyi ntashobora kujya kureba mu cyumba cy'umusore we ngo amenye ibyo abitsemo yego usanga ahubwo bwaramuhaye
ubwo burenganzira nimba yazanye kabure nka turiya twabonaga hariya kuri screen yego ntashobora kumenya ko karimo hariya niyagiye yekurunwa yigira muri toilet yego ntushobora kumenya ku irembo ntubimenye cyangwa ku irembo ntushobora gukontrola ngo uvuge ngo ariko uyu mwuka ndikumva cyangwa uyu mwotsi uri muri kunuka uraturukaye muhungu wanje giko yarari mu cyumba akabasohotse aho nta handi yigobetse ntabwo umubyeyi rugamba biragoye kugira ngo uzafatishe umwana ni ibintu bisaba niyo mpamvu tubizanye kugira ngo tubibwire abantu ni ibintu bisaba gushishoza ukaganira n'uriya mwana ukareba imitekerereze ye imyigire ye imyitwarire ye sibyo kuko iyo amaze kunywa ku itabi arahinduka ahindura isura hari ibimenyetso kwiwe bigaragara none iyo utabyitayeho rero n'imyitwarire kumva kujunjama kujunjama bya bindi mu kinyarwanda bavuga ngo ni ukurera abajeyi hari igihe turera abajeyi umwana w'umusore iyo yatangiye kujya muri bya bigare wavuze hari imyitwarire atangira kugendana yego niba usize nk'amafaranga hari uziko kakiri umunyeshuri yatangiye kukwiba ayo mafaranga cyangwa nimba umutumye ikintu runaka agapyeta ngo no gupyeta cyangwa no guhafu sibyo ayo mafaranga uziki ari buyakoreshe niba rero utabimenye ngo umufashe kuri ubwo buryo utangire kumugenda kubera ko icyo gihe babaye nk'umupolisi kuri we erika tugomba gukanura amaso nta kwishimira ariko biragatsindwa kubona umwana wawe apfapfana tugira icyo uvuga wishyura school fees umukorera byose ariko kananirwa kantu gatoya kugira ngo ukurikirane yego koko hari abana bananirana ariko tugerageze Satani yahagurukiye abana hanze ahangaha Satani ameze nabi ku babyeyi hano rero cyane cyane ku babyeyi baba mama mukunda kurengera abana babahunga igihe bagize ibibazo nk'ibyo umupapa nimba avuze ati uyu mwana atangiye kunywa urumogi nyina agahaguruka turamenye wimbeshyirira umwana iyo amaze kumva kubimushyigikiyemo rero aravuga ati mama aranshyigikiye agomeza kunywa nta mwana upfa kurugaragaza sibyo ariko iyo umaze kumva ko wamushyigikiye azarunywa anageze igihe agerera ku mugaragaro noneho ajya ataha yarakaye nimunavuga abahindi cyangwa se hari n'abajunjama kwa kundi ntiwabivuze agataha rwose ukabona ni intama y'Imana naho byarangiye ari muri ya swingi sibyo ariko hari n'abandi barwana basaragurika sibyo iyo ubonye urubyiruko hano hanze uburyo rwitwara birakubabaza ejo bundi hari umuganga twari turi kumwe mu madokari turi kuvuga ku kino kiyobyabwenge cy'urumogi avuga ukuntu yiga sogondere yabonaga abandi bana bari kurunywa nawe akavaterekana nange nzamweho akoraho rimwe ngo arunyoye ngo yarwumviye mu mano uzi ko murwumvikana mu mano urumva buri kintu cyose ni cyabwenge mu byukuri wamaze gufata ingamba zo kujya kuyobya ubwenge n'ikibazo gikomeye byarangiye noneho ngo yasomyeho rimwe bwa mbere yakuruye ubwa mbere akuruye ubwa kabiri sibyo noneho ngo yumva ngo ari ahantu hadasanzwe bati ngo tomere tazaba imbwa ashaka tumure reka da ngo areke aho kuko ngo atari kurenza Imana ishimwe ko yamugiriye neza uwo ni inyanya yabivuyemo ariko abandi bandi bakavuga ngo twebwe iyo turunyoyeho twumva twebwe tuguhe neza tekereza umugabo abana n'umugore mu nzu arashyiraho itabi ku mugaragaro umugore ntanamubwira atari ko ibyo urimo ni ibiki tekereza hari n'abarunywa n'abana babo bari kubareba oye gusa bibahora barahari barahari sibyo nuko muteza ubuyobozi kuko umwana iyo umuhanye ntiyumve wa mwana no kujya nabona se ari kunywa urumogi ariko ngo hari n'ababyeyi barunywa hari n'abagabo barunywa kuko ntabwo nibaza impamvu twemeza kubaruma kuriya kuntu hari ukuntu wumva ngo umugabo yishe umugore kumva harimo tena abanyabanya yafasheho hari igihe afataho nyine agafataho afasheho bwa bunyabugabo cyangwa akiyahura sibyo yego ni ukuvuga ngo kuko ngo rumara ubwoba bashira ubwoba rero nshuti bakunze mukuri iki kiganiro cy'umuryango tuzubake kugira ngo urugo
urya ku burugo nuko hari imbaraga dutakaza nk'ababyeyi ibyo tuje kuganiraho ngo turebere hamwe uriya mwana uramutwita ukamubyara ukamurera hari uburyo mwana naninana ubundi ahantu bitangira guhera ni mu bigari bagahera ku mashuri bagahera ngaho hirya no hino mu nsengero insengero twamaze gufata yuko ari nk'ahantu hatakorerwa ikibi nyamara naho n'ahantu umutima n'ahantu hishwa iyo wamaze gutana satani n'umwanzi w'amahoro n'umwanzi w'ibyiza ariko nanone nakubwira ngo wicike intege komeza urebe imikurire y'umwana imitekerereze ye imivugire y'imigendere ye bizaguhishusho y'ibyo ugomba gutekereza uriya mwana niba uzi ko yagira ubwenge ukabona asubira inyuma ku ishuri akaba ari ikibazo witaba buri munsi uriya mwana niba ubona umubwira ntiyumve yishingikirije iki habaye iki hari ikindi umuganirize shaka inzego zibishoboye buryo ushobora kugukera ukabwira uti muri ndebera cyangwa se polisi rega ntabwo uri ibyo yacu ntabwo ibereye gufunga so gufunga so kugenza investigation bashora kuganiriza bakareba cyangwa se ukavuga uti reka mugishyire polisi cyangwa se reka mushyire abakansara bandebere barebe niba babishobora bimeze kuko babivugaho buryo ushobora gufata ku rukumwe ugakubaho ukinukiriza oya nizo ntokeze zirabigaragaza zirabigaragaza ni sura ni sura hari abantu bitagaragara kugikumwe ni bake barufata uko twiga mayeri yo kubamenya ni nako biga mayeri yo kubihindura iyo kubihisha barufata bakarushyira muri shikarete bakaruhekenya bakamira amazi yaro eh harimo abahekenya kwabona umuntu ari mu muhanda ameza nka yimereye nk'iki navuze iri kurya umususwe amahari rinabashyira ngo mu byayi muri shikarete mu byayi n'abantu bakuru babasha gushyira mu majyane tukagira babandi barufata bakaru namaze kumenya amaterime bamaze iminsi abana bambira murabizi ko ari impano yanjye ku rubyiruko murabizi ko ari impano yanjye yo nahuye nabo mbacira bugufi nkatega amatwi bakambwira uburyo bar rollinga uburyo barutunganya uburyo barufunga nyine bakageza igihe barutunganyije bakarunywa bagakoresha ubuki cyangwa se amacancwe bakarutumura uburyo bashobora gufata agafuka mugo gatoko mu rwara nk'ibihumbi bibiri bagafata amazi kuri robine bakagura serenge yo kwa muganga bagashyiramo rwa ya mugo bakitera muri uyu munsi munini akaboko kamwe kamara kuruha agashyira ku kandi ugifata abana bawe barebe niba nta nkovu ziriho iyo rero yamaze kugera kuri iyo revo yo kwitera ntabwo ushobora kumumenya amaso ye ntabwo atukura ntabwo ushobora kumenya ko wamwitara hano abashakashatsi batwereka ko abantu babikoze igihe kirekire bakoresheje ibiyobyabwenge ngo umubiri wawo ngo ni ukuvuga ngo kuri ibi biyobyabwenge ngo gifite uko gihindura umuntu uko agenda yiyumva ngo kigira ingaruka ku mikorere y'ubwonko uriya muntu agenda ahinduka umurebe wa muntu warukoresheje yarwiteye ntabwo ari butukura amaso ntabwo ari ahubwo hari igihe acika intege akaba yakubitwa n'umwana w'imyaka cyane cyane yasitara ukabona yituye hasi ba bantu barwana waza wamukomaho agapfunsi gatoya bakavuga bati wishe umuntu kumbe wishe wapfuye kera nuwarangije gupfa rero uriya muntu warufashe akarwitera abenshi niyo bakoresheje urumogi abashakashatsi babigaragaje b'abanyamerika uburyo bashobora kugaragaza ibimenyetso byo kuruka kuko twaje gusanga yuko rwangiza umwijima umwijima niba unyweye inzoga nyinshi urabitupa ukabigarura ukabiruka twabonye ingaruka inzoga uburyo zishobora gukuramo inda itabi ryinshi uburyo rishobora kwangiza umwana utwite cyangwa se inzoga nyinshi byose turagenda tubirebaho ariko uyu mwanya turi ku itabi ry'urumogi n'itabi ry'isigara turibaza ngo ni gute aba bana bacu nyamara mwebwe ababyeyi nimugerageze murebe muri metero ndende umwanzi ntadashakira icyuho umwanzi ashobora kuza kica urubyiruko rwacu kugira ngo ejo hazaza hacu tuzabure abagore bazima urakoze cyane tuzabure abagabo bazima tuzabure abarimu tuzabure abaganga tuzabe dufite za zenge babyeyi ni murebe kure kuko kubona umwana w'umusore waramubyaye ukamurera wajya kubona ukabona umuntu yabaye zenge birababaza cyane kantanye ikindi kimenyetso ku bantu banyurumogi ku bana banyurumogi umwana nimba mba wamugaburiraga ukabona rya ibiryo byo bitarenze iyo yatangiye kunyurumogi ashobora kurya ikiro cy'umuceri ari wenyine abagitangira ariko uko agenda amenyera bigenda bimunanira kuko akenshi birabakamura
muri kwa gutangira nyine muri kwa gutangira ashobora kurya ibiryo byinshi kuburyo muri bwa buryo wa mugaburiragamo arenzaho noneho ukabona ntahaga niyagiye muri restaurant arya ibiryo akaruza amasahani nkangaye cyangwa se akajya muri za restaurant zindi ahinduranye none uko bigenda bimufata ashobora gutangira kunanirwa kurya yego bikamubana bike bya biryo noneho akavuta singibasha kurya ariko ku kimenyetso cy'ambere iyo yatangiye kurya ibiryo byinshi umenye ko kabaye kaba kabaye aha bagaragaje ngo aha rero ubwonko burekeye aho aho gukora mu buryo bwa kamere bwo n'umuntu uri normale yego ngo bibangamira uko busanzwe butanga makuru mu bice bibugize bigatuma umuntu atangira kwitwara uko bidasanzwe bimwe twavuze ngicyakora ngo abahanga muri seance ntibari bavumbura neza ngo bamenye mu byukuri uko bigenda ngo umuntu yumve ibyishimo bidasanzwe ngo impamvu nuko ruhande rumwe nko muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika amategeko atorohereza abashakashatsi bifuza gukora ubushakashatsi ku rumogi ngo gusa ngo mu bihe muri ibi bihe bice abashakashatsi babashije kubona ko kugeza ubu bisa naho iyo igeze mu bwonko icomokora iyo rugeze mu bwonko rucomokora cyangwa igafungura imikorere y'ihanamakuru risanzwe mu bwonko bw'umuntu muri make ni waba abandi mubona bagasa nk'abantu bataye ubwenge yego bakavuga ngo bamwe bakajya gushakira mu bapfumu ngo abantu umwana wange baraboroze ngo yari muzima ngo none ngo urabona ngo ibintu birakomeye ngo nyabunika ni muntabare batugenda ugarika ikimasa ukaburakizanye cyakagombye kumujyana hariya bakamukansoringa bakamugaburira ibiryo byiza bivana bira bimoji mu mubiri bakamuteraniri ya miti ivana urwo rumoji mu mubiri ukaburujyanye nyine kumupfumo ubwo nibyo bikaribwa n'umupfumo barakomeza batubwira bati iri hano hana ry'amakuru niryo mu busanzwe ritubashisha kurota kumanywa no gutekereza mu bihe byahise ndetse nibizaza iyo ubwonko bwacu bwibanze ku murimo umwe ducicikesha iri hana makuru tukareka igice cyo mu bwonko gitegeka umubiri kigakora akazi ubwo ku muntu anweye byabiyobyabwenge ngo harimo imbimenyetso bigaragara ngo bigira ingaruka ngo ibiyobyabwenge bigira ingaruka kuri iri hanamakuru ryo mu bwonko gusa ngo abashakashatsi ntibazi neza uko bigenda muri ubwo bwonko hanyuze imyakira zibigize urumogi nyinshi ndetse yemwe no mu duce duto aho inzira zihanahanamakuru mu bwonko zihurira ziherereyemo ngo birashoboka nkuko Piomeri ivuga iyo byo biyo byabwenge ngo isinzira cyangwa igaharigarika uburyo busanzwe bwitumanaho ry'ubwo ngiyo yihuje nazanyakira ariko birashoboka ko icecekesha iryo tumanaho byo nibiyo byabwenge biciye mu ngaruka zitaziguye zinagera kuzindi nyakira kanabioni mutundi turere tw'ubwonko yaboneka urumogi nta waruvugaho itabi ry'isigara birarenze ubyenge turimo turabivuga kugira ngo urebe neza uwo mwana wawe ko nta rumujyanwa urebe neza niba agira imirwano niba agira ibi amagambo atameshe mu kanwa ke niba agira urwango niba ubona ko akubwira ko aziyahura wabanje ukareba niba ari byo tabe ngibi inshuti n'umwana wawe ntukangwe ngo nuko ari mukuru gerageza ube inshuti n'umwana wawe nabonye ujya wumva ko ku bigo by'amashuri k'abanyeshuri muri za interi nabakunda gutoroka ibigo sibyo akenshi hari igihe bagenda muri bya bigari nyine twavuze akajya gushaka iryo tabe ukanasanga bamwe ngo ari nabaryinjiza mu bigo sibyo ntabwo turi buze kubyinjiramo cyane hari ikiganiro nakoze kiri kuri chano imwe y'impanuro njewe hariho ikigo kimwe ntari bumeshoninge bafatanye abana bankuru umuki baranarifata barabifata ariko ikintu kibabaje nuko njewe mvuga nti ni gute ministeri ishobora kureba ikintu y'uburezi ishobora kureba ikintu yagenda ikatangamaye masomo ikerekana ububi bwaryo
kandi nanone bagakora ubwo bukangurambaga kandi nanone bakifashisha ibi bigo bipima amalaboratwari retire arahari abo bana bakaba bagenda kugororwa bakekwa bake uye bapimwe bakagenda bagapimwa bakajyanwa mu bigo ngororamuco abandi byabaca kuba bakomeza kubinywa bakabihagarika kubigenderamo ariko abana mu mashuri barabinywa za kaminuza barabinywa abana bacu ni ikibazo gikomeye mu gihe kiraza uru rubyiruko ni ikibazo gikomeye ntabwo ari bose kuko abazima ntibazatuma bapfa kubura gupfa ariko twaje kubwira na wa wundi utarapfa nabihagarike na wa wundi wapfuye nabibona nabihagarike cyangwa se umubyeyi umufite nafatiraho ngavuga ati ibi biyo byabwenge turabyanze ntabwo birobanura rero nabana bakobwa baba bari fiere yo gufata amasigara mu kanwa eh babijyamo na none umwana w'umukobwa warengeje akaguru kandi ari kunywa ibiyobyabwenge ibyo bimogi atorotse ishuri kabona umugore wakoze divorce kabona umugore ngo afite ibibazo byo mu mutwe ngo yabitumuye ngo ngora ryama gasinzira urica ubwonko wowe kandi hari abantu urimo kurera aryo ubwo buri kwihana ubuye uri kwihana nurangiza usamba nabana bakureba wambare abana bakureba uje muri dusha abana bakureba kuko bo bataye ubwenge biyo byabwenge biba byabukoroze rero turagira ngo turebe niba koko babyeyi mudukurikiye mu bice bitandukanye by'igihugu ndetse n'abari hanze yacu n'abari hanze abakunzi bacu nyabureka atangira urebe umwana wawe ako gatsi kugatungira gatoki inzego z'imitekano bakakurikira ati nyamara hano twumva ibintu bimeze barahambwiye ngo rubarumeze ngo ngo nk'ahantu ngo bafashe ibyatsi bitaruma ngo bakabishumika bagatwika ngo bakabitwika ngo niko ruhumurage sindarubona ntabwo urabona ntabwo ndarubona ko mbibona kuri ya kumashusho nkabikurura narore rubonye aho bakunuza kuri gugu ndabireba ariko nakubwira ngo gerageza aho hana abo bana bihishahisha hatungira gatoki abo ba umwana wawe murebe ko niba ntaho yitera ishinge mari ntaho yitera ishinge urebe kuko ishinge zimaze abana ashobora kuza yiyorobetse ntubibone ku maso urebe niba ibitekerezo bye biri ari bizima birababaje kuba Rwanda rwesho bigoye kugira ngo nigeze kubona umwana wanyoye mugo cyangwa wakoresheje mugo iyo umubonye agahinda karakwica nkuri ahinduka zezenge wa mwana ushobora no gukubitira ubusa cyangwa se ukamusunikira ubusa iriya mugo nimbi nabonye uwo mwana ndavuga nti bya bintu birakomeye yego babyeyi rero mwite ku bana banyu mubagenzure hari mwabashaka kaguterera iyo umwana ngo afite ngo uburenganzira bwe nibyo ariko niba umwana yatangiye kunywa ikiyobyabwenge nk'urumogi uburenganzira bw'umwana aracyafite uburenganzira buye ejo yo baramujyana kumugorora agaruke uri kuvuga ngo umwana wanje yari yarazambye koko kandi nawe warabigize mu ruhare yabayeze senge yameze nk'umuntu wataye ubwenge ariko umwana ujya kunywa mu gati nkonda wagize ngo ni umwana upagasijana reka nabafite abo babyeyi bakomeye ahubwo n'abayobozi hari abana b'abayobozi baba bafite reka tubivuge ntituramenshoninga bari bo abo bana b'abayobozi nibo baba bafite ayo mafaranga n'ubushobozi kuko uriya mwana iwabo barabwirirwa bakaburara ibyo bihumbi bibiri byo kujya kugura iyo mugo arabikuraye urwo rumogi ko numva ngo akabure ni igihumbi ararukuvana he arayavana gusa umuntu wageze kuri iyo revo bambwiye ko ntacyo nakatira ariba arahiga ibintu mu rugo aratera arabyiba mu rugo arabimaze wahuriye nawe mu nzira amashakoshi nawe yayamwambura yabatwara yego sibyo n'abantu rero bo kugenzurwa kare umwana wawe nimba atashye cyangwa umubona abenshi basigaye bajya kuba ngo muri za geto ariko rero agahunga ukoze hasi unyibutse ibuye turashimira polisi yacu yafashe ingamba zo kurwanya abajura agahenge karimo n'ukuri kandi turabashimiye cyane turabakunda dushimira inzego z'umutekano inzego za polisi inzego z'igisirikare dushimira ribu dushimira ingamba bafashe kuko ibintu byari bimaze gufata indi bari bakabije n'undi wabigerageza naho rero kuri wa mwana kuko afande kabera ntabwo yarabivuze ati hari ingamba kubita urumogi kuyo mugo baragufata wigire nabi baragushorera kandi iyo rwamaze kukuvamo bakubise rwa kajwiga nibwo utangira kuvuga ngo nari nazo muratangira ukavuga ati ariko ikintu namaze kubona icyambere n'amakuru micyambere ni ugutanga ako gatsiko karaho hutuye kabo bana ubwo muri kwe yego
bwira mudugudu bwira mutekano nunabishobora uhamagare na nimero za police zirahari ariko utanga makuru bucece hari nantu bayatanga ariko nayo ntagende bakavuga ngo batazavuga ngo ngurubyiruko rwacu hano ngurumwitabi nico kibazo ari ibigo hano banwitabi amakuru suko hari ibigo abana banwitabi hari amakaritsi yazwi ko habamo abantu bamabandi banwitabi hari ahantu abahazwi hakingiwe n'abayobozi bamwe mu nzego zibanze n'abarucuruza n'abarucuruza bari abapushayi bakaba bafite abantu bashingiwe umuganda inyuma bashinze icumu rwose bakarucuruza abo bantu abaturage niba batungira gatoki ahurwa rumugira uturuka bagende bahanahana makuru kuko iyo rwagaragaye mujya mubona ibyo bafashe babizanye bakabitwika hirya no hino biva mu bice by'iburengerazuba ibyo byose ukabona ko hari cyo biri gutanga icyambere ni amakuru nawe mubyeyi kurikirana umwana wawe w'umukobwa cyangwa umuhungu ese umwana atashe saa 4 nta kazi afite umwana atashe saa 12 urakiriye uracecetse umwana cyuye imyenda y'abandi urakiriye azanywe tutamuguriye urakiriye akoresheje amatelefone urakiriye azanye tachi urakiriye harya wamubyeyi we wowe inshingano z'umubyeyi ntiwazitanze mufate ingamba mushyireho umurongo mu rugo rwanyu nta kintu na kimwe kitagira amabwiriza n'amategeko akigenga mugabo afata ingamba ushyireho umurongo ngenderwaho mu rugo rwawe mugore fata ingamba uvuga uti abana banjye bava hano bakagarukira uburenganzira bwabo ntabwo tubabujije ariko igiti kigurwa kikiri gito ufata umwana umwicaza umuganiriza umubwira uti singaho utankoze isoni utansebya reka twakira abantu batatu kuri WhatsApp ndetse no kuri telefoni ndetse no kuri message nimero ni 0785 94 79. Mwiriwe neza. Allo? Ntabwo turimo kumwumva. Mwiriwe neza. Ntabwo bibashije gukunda. Aha, reka twakireho undi muntu. Kibazo kihoza nzira. Birashoboka abandi bantu badukurikiye. Turasoma na message. Oui, allo? Allo? Mwiriweho neza? Muraho neza. Muraho n'amahoro. Ukomere cyane, tuba tubakumbuye. Yego natwe turabakumbuye inshuti zacu za BTN. Muherereye witwa nde? Muherereye Kimironko ni kwa Eric. Eric, umvise inama turimo kugira abantu banywa itabi? Gitabe byo ni ibindi bindi. Nagahomamunwa. Nagahomamunwa ariko noneho iyo bigeze mu rubyiruko ahangaha. Ntekereza abasirikare b'ejo hazaza bazarwanira igihugu nk'ababo. Ni ugutanga ubukangurambaga tugakomeza tukingingiriza tugahendahenda. Tukigisha kuko abantu barahumye. Natekereza abaganga bazavura abanyarwanda nk'ababura. Noneho rero uru rumogi rwo muri kuvuga yego ntirugicuruzwa n'abasore yego n'abakobwa b'inkumi bize n'ukuri barangiritse nibo barucuruza nta musore ugicuruza urumogi kubera ko umukobwa kumukeka biri kure inzego z'umutekano umva ziratureberera nibyo ariko ntizishishoza abakobwa n'abagore nibo bantu bakunda guhishira ntibabamenye ahubwo bagahora bibanda ku bagabo ubu ngenda guha ubuhamya yego umuntu aherutse kunca mu kibagabaga ahetse umuntu umeze nk'umwana mu mugongo yego bo ndavuga nti uriya muntu si umwana ahetse si umwana ahetse iriya ni imari ruriya ni urumogi nubwo ubona ko ari agashuka si agashuka ni urumogi ni igikapu kirimo imari yihege ngiye kumva numva umwana wari umanutse aje kuvoma hano Kibagabaga hari ahantu dukunda kuvomera ku gasite ahantu baba batanga amazi wasake yego ati Kimironko bahafatiye umugore wari uhetse urumogi bagize ngo ni umwana nawe ibaze koko mu by'ukuri ukibaza koko ibi bintu bizagenda bite ntacyo reka bajya babayora aba bakanirura bakwiriye kuko birababaje cyane kuko baba bangiza abana bangiza birakorwa n'abantu bakuru nyine nta kundi noneho rero ikindi kibazo
ntabwo umuyede azakorera ibihumbi bitatu ngo ajye kuguramo urumogi cyangwa muku. Ndakubwiza ukuri, urumogi ruri kunyobwa, ruravuze ubuhuha n'abana bo mu bakire. Ndakubwiza ukuri, mbihagazeho n'amaguru yanjye abiri. Hano mu Rukurazo, yego, murenge wa Kimironko hari ishyamba, yego, hari ishyamba rihana urubibi n'umudugudu wa Kintwari na Rukurazo, yego, n'umudugudu wa Rukurazo. Iryo shyamba ujya kubona ukabona umwana w'umusore afite ji nk'eshatu, yego, akagenda akirwa mu ishyamba uhera mu gitondo saa kumi n'ebyiri nkugiye ava mu rugo nkugiye ku kazi, aryamye muri iryo shyamba, aryamye mu ishyamba akubitaho urumogi, akubitaho ji, umva biteye ubwoba. Ariko se Eric, ibyo bintu ko mwa mubibonye, nimutungira inzego z'umutekano agatoki ko mutaherekana, ko mutaherekana. Buriya rero hari ikintu kibaho. Burya ngo ukurusha amafaranga kurusha gukomera. Urakoze cyane. Niyo bamufunze barara bamurekuye, niyo bamufunze barara bamurekuye, cyangwa weho watanze ayo makuru bakakujwegereza, bikugiraho ingaruka. Ikibazo gikomeye. Dukeneye inzego z'umutekano nazo zinyamwuga. Bazi icyo bareba. Yego. Ubuse murabona koko iki gihugu mu myaka makumyabiri iri imbere, igihugu kizaba gihagarariwe na bande koko? Kuva turi kubivuga hari abazima, ntabwo abantu bose bapfira rimwe. Ariko Imana ishimwe ko wabibonye, natwe tukaba twarabibonyeho, tukaba tutanze iki kiganiro kuri BTN, bazagenda bagikurikira. Ndetse ntabwo turi kuvuga twenyine, twiherereye n'abayobozi bari kubyumva, n'abafite abo bana, n'abo bana hari abari kubireba bakigiza nkana, bari kutwumva banatureba, ariko bashatse barekeraho. Nibyo, hari ikindi ntagenda navuzeho. Yego. Ni ukuri, mumbabarire gukoresheje ijambo, hari ijambo wavuze. Urumogi ruratinyura umuntu, umugabo akayakwica umugore. Yego. Mu by'ukuri iyo urebye ibyago byagwiriye igihugu, bari abantu bicaga abandi, ntabwo babaga banyweye urumogi, nubwo amateka atubwira ko harimo n'abaruhabwaga muri jenoside. Oya, muri jenoside ni ideoloji bigishijwe, abandi nabo babura ubwenge barakoreshwa, hari abari kuregreta. Leta y'ubumwe rero bw'abanyarwanda nayo ntabwo yihoreye, ahubwo yakomeje gutanga ubukangurambaga berekwa ibibi kandi basaba imbabazi, biba ngombwa ko bagaruka. Ariko burya ibiyobyabwenge, erega buriya n'umuntu kwica mu bitekerezo nabyo ni ikiyobyabwenge. Ukubwira ngo ica uriya muntu, ica umututsi, uzagira amahoro, n'ubupfapfa n'ubupfayongo. Ibyo kuvuga ngo uburyo rubafata, hari uba uzababwirwa n'uko hari ugenda, hari uwo rufata akagenda yisekesha mu muhanda. Yego. Urabyumva? Ameze nk'uwataye umutwe, agahindura n'ingendo, ukabona umuntu yasetse agenda yicumbagiza. Arasutwa ni iki? Rufata kwinshi bitandukanye, hakaba hariho uzasanga rwamujunjamishije. Yego cyane. Yajunjamye wagira ngo imvura yamunyagiye. Yego. Ari mu yindi si yiwe. Hakaba hariho uwo rufata agahinduka umusazi, noneho agashira ubwoba, bimwe twavugaga. Yego, bashira ubwoba kuko ni ubwenge buba bwayobye. Kuvugana n'uwanyweye ibiyobyabwenge ashobora kuguhitana. Niyo mpamvu tugomba gushirika ubwoba, tukabatungira agatoki, inzego z'umutekano zikabadukiza mu gihe batemera kubireka. N'umwana wanjye niba arunywa, nzamutungira agatoki kumutanga, kuko iyo bamujyanye bakamugorora, ubuzima bwe burakomeza, akagaruka ari muzima, agaruka ari muzima. Ejo bundi nibwo twari turimo kutebya n'abantu hano Kimironko, turimo kuvuga ku bintu by'ababyeyi babi badafata abana neza ngo bamenye imibereho yabo. Ego. Umwe aravuga ati, njye nta kibi mama yakora ngo mbe namugirira nabi cyangwa se ngo mutange ku nzego. Njye ndamubwira, ndereka nkubwire, mama ntabwo yaroga ngo muhishire, kuko
cyane rwose abuzukuru biwe bagashira kandi ari abana babo cyane rwose. Ubwo rero n'aba bana kuvuga ngo ababyeyi ni baratanga, oya reka tubatange, leta yacu ntabwo yica, leta ni umubyeyi babagorore. Ni ubwo ikibazo nyine ababyeyi tuzahura nacyo nuko bajyana muri Zacharias kugira ngo tubashe kugurira ya miti kuko imiti yahira henze. Urakoze cyane Eric, reka twakire nabandi kandi ugume kunyakira amajwi zawe. Yego murakoze. Urakoze nawe. Arakoze cyane Erika, duhaye ibitekerezo byiza turamushimiye. Nyabuneka abayobozi mwabyumvaga aho rukorazo rukurazo na kintwari ni hano kimironko munsi gato yagereza. Murumva ko gashamba gahari ko bagatunzeho urutoki abo bana birirwamo bafata amajwi. Abo bana birwa banywera mutwo tumurwo rumogi birwa biterera mutwo dushinge nzego z'umutekano. Murumva ko harimo icyo kibazo. Mwiriwe neza. Namahoro. Namahoro. Yego yego, witwa nduherereye he? Oh, ni kuza mukunda Fabiola. Yego. Merereye hano mu birembo. Yego Fabiola, wakurikiye ikiganiro? Yego. Bimeze bite? Iki kiganiro rwose muhagurukira abo bana, muhagurukira abo bana. Birakomeye cyane, ni ikibazo kitoroshye. Abana n'ab'umuryango ntabwo twareka kubavugaho kuko turi ababyeyi natwe. Nibo bagabo bejo n'abagore bejo. Nibo bagabo bejo n'abagore bejo. Umubyeyi bose icyo kibazo ni ikibazo kitoroshye. Hano hanze turi kugenda tubabona gutyo. Umwana afite nk'imyaka 15. Mu birembo baba ari hehe Fabio? Mu birembo banywera hehe itabaho ngaho? Bo hari abo tugenda tubona gutyo dutambuka. Ariko kenshi ahantu bita mu Runyinya. Mu Runyinya. Ahantu bita mu Runyinya muje rwose mukabaririza mwahabona. Yego. Hari ahantu iyo hirya hari ahantu hameze nk'ari inoki ukuntu. Yego. Aho ngaho besi barahari. Niho baba bicariye bituramiye bari kurunywera. Aho rero buriya baranahamburira bahakira ababyeyi amabaga abagabo bakabanigagura bakakuraho amatelefoni. Abana bafatira n'abagore ku ngufu. Yego. Umuhungu aranyegereye ashaka gukora mu gasopu narigiye guhahiramo, harimo akandi gasopu kamwe karimo telefone yanjye n'amafaranga. Kurwana nawe kandi ari ku manywa. Iyo barunywera ubahuma amaso. Ego mana yanjye ntabwo byoroshye nko kubihagurukira ni ukuri. Oya, inzego zirabirebaho mu Runyinya rwose. Abayobozi bahiteho bahumve bajye bagenda baharebe n'abandi baturage batanga amakuru aho bakeka abo bantu yondiri zabo zaho babinywera. Nyaboneka rwose abo bana babaramire, baramire ubuzima bwabo. Ni ukuri ntabwo byoroshye kandi haba harimo n'abakobwa n'abagabo bakuze bose baba barimo nyine cyane abasizi bakuze nka zenzenge narwo baba barunyoye nyine. None urabona byakira bite ibi bintu Fabio? Karame. Urabona byagenda bite kugira ngo urubyiruko rugire amahoro bihagarikwe? Nyine ni ukuvuga ngo leta igomba kubahagurukira ikareba aho ruturuka, ikareba aho bituruka bakabikurikirana. Kuko hari inzego ziba zivuga ngo yewe ntabwo ushaka kwiteranya n'abantu. Yego ariko akavuga ati sinshaka kwiteranya n'abantu kandi areba ibintu biri fixe ariko akabirenga ngiye kwiteranya. Urakoze. Urakoze cyane nshuti yacu. Urakoze ku gitekerezo kiziduhaye. Mwiriwe neza. Alo, ntabwo turimo kumvikana uyu. Urumva yuko rwose aho mu Runyinya abayobozi bahumve ndetse naho mwaba mukeka rwaba rwarahinzwe ntabwo wavuga izina ryawe ukatubwira aho hana hariho gusa ukatubwira. Wiriwe neza. Mwiriweho na mahoro. Uherereye he? Uri Rurindo. Naho hari urumogi? Ahagana hehe? Umurenge wa Kinzuzi na Murambi. Barunywera ahagana hehe mu kahe kakwe? Yego.
Ubudakenya. Iyi santre ya Murambi na Budakiranya Mugambazi? Yego ni Mugambazi. Yego. Cyane birakomeye kuko biragusanga umugabo w'umugore ngo nzakwica. Yego. Ariko biri guterwa n'itabi ry'urumuri. Aha, ese mwebwe iyo murebye mubona ruturuka hehe kugira ngo rugeraho Murambi na Budakiranya na Remera y'abaforongo? Aho hose nuko ndashura hanze. Yego. Ariko twebwe mu bituruka ntabwo twamenya ngo nihe gusa tubona ko bari kurunga. Urebye byiganje kuki kurubyiruko kubagabo no kubagore cyangwa kubakobwa nabagabo n'abasore nabagabo n'abasore ukabona umusore yatangwe nge ntabwo gishite ari setsa kicara kicara ukamubona ari kwisetsa ukamureba ukabona gato ntatekereza ni wa wundi ushobora guhura n'umwana mu nzira akaba yamushata. Yes, urakoze cyane, barabafata rwose. Niki wabwira ministeri y'urubyiruko? Umura rwose ntimuvuga izina ariko turagenda tubikemura gake gake. Igihugu cyacu gifite amahoro, gifite umutekano. Nubwo ari abashaka kuwutubuza bacishije mu rubyiruko, ntabwo ari bo hari abantu buri aba babiri inyuma, kuko ntabwo bikorwa nabo bana, ahubwo bahiga babiri inyuma. Aba yarakoze ikofi. Ubwo rero twereka ducanga ariko biratubangamiye, baranarumwe rukatunukira twebwe ubwacu aho dutuye. Urakoze cyane. You know what, nyaboneka ni mudutunza gatoki aho bita Iremera y'abafarongo Budakiranya ati n'ahantu bita Imurambi naho Zaburega, aho ni mu bice bya Mugambazi. Nyaboneka rero ayo makuru muyumve kandi muyiteho nzego z'umutekano. Mwiriwe neza. Mwiriweho. Habwo tubashije kumvikana. Wiriwe neza. Allo? Ntabwo azamura ijwi, riri hasi cyane. You know what, mwiriwe neza tuzubake. Ati ikiganiro cyanyu ni cyiza rwose, umuryango ni ishema ry'igihugu kandi urugo rwiza ni juru rito. Urakoze cyane, nawe turagusuhuje cyane. Emmy Ihuye wakoze gukurikira. Mwiriwe neza. Wi turakumva. Yego. Uherereye Musanze maze impaka? Aho hani Musanze hari ibibazo naho by'urumogi? Zamura ijwi. Allo? Aha, mwiriwe neza. Allo? Ntabwo turi kubasha kumvikana ku murongo, hariho abantu benshi. Nyaboneka urajye utubwira uti natwe aha ngaha harahari, ntuvuge izina ryawe. Mwiriwe neza. Ntabwo turi kumvikana, umurongo wabaye umurongo. Amakuru rwose turayakeneye, uca kuri message yacu cyangwa kuri WhatsApp kuri 0785594079. Mwiriwe neza. Mwiriwe. Yego yego, muherereye he? Muherereye Kacyiru. Kacyiru, ibijyanye n'ibiyobyabwenge mu rubyiruko ndetse no mu bakuze bimeze bite? Ahubwo twebwe duturanye n'abantu. Yego. Muwuhe murenge mukaye kagari, muwuhe mudugudu, muhe sibo? Kacyiru. Yego. Za Kacyiru za ministeri. Yego. Umurenge wa Kacyiru. Yego, akagari? Akagari ka Kamatamu. Kamatamu ndayireba, umudugudu? Umudugudu niwe ntaramenya kuko maje vuba. Bimeze bite nshuti yacu? Umugore n'umugabo, umugabo ararumwa akarunukiriza abana, mbese biba ari ibibazo cyane. Yego. Biteye ubwoba rwose, ni ukuvuga ngo abana baba biyama bavuga ati papa aratuzengereje, papa aratuzengereje. Uzatubwire uce mu gikari, tuzajye tuzabahereza nimero ubutaha,
turifuza kuzahamagara bamwe mu nzego z'umutekano kugira ngo izi message muzibagezeho bajye babasha kuhakurikirana hirya no hino cyane cyane polisi. Tuzareba yuko kuwa kabiri twazabona Afande Kabera akaza tukagirana ikiganiro mukabasha kumugezaho ayo makaritsiye yose kuko ndabona bitoroshye. Ntabwo byoroshye se. Arakoze cyane atari ababyeyi barunywera mu bana ugasanga babana uwo mwana harya uburera azagira n'ubuhe nazarunywa bizagenda bitereka. Twakira undi muntu uyu mwanya ni wanyu, mwiriwe neza. Mwiriwe neza. Ntabwo yakwiyumva ahantu habiri. Mwiriwe neza. Yego yego, uherereye he? Mwiriwe. Mwiriwe. Yego yego, turakumva, uherereye he? Burakiranduba. Ahagana hehe, mukahe muhe murenge? Murenge wa Kimwa kagari ka Ngondo. Mu karere ka Ngoma? Ka Ngondo. Akarere ni Ngoma? Oya, akarere ka Kayonza. Akarere ka Kayonza. Yego. Bimeze bite urumogi rugeze kuyiherevo mu rubyiruko ndetse n'abakuze? Cyane cyane ni mu rubyiruko. Yego. Aho abantu bifata bababaye nk'abasasi. Yego. Ndetse ubona kawa yavana ku manywa bashinzwe umutekano babireba ntibagire n'icyo bakora. Haraho muzi barunywera aho hafi ku iseta yawe. Yego, byabaye nk'imuzaka karusange kuko tuba tubona abantu bakurikira abandi ku manywa. Hari n'aho adafite ahantu ibibanza ukabona ntacyo bibabwiye. Barumiwe. Barumiwe bafashe ku munwa. Biturutse ku rumogi. None mwebwe aho ngaho mu karere ka Kayonza mubona urumogi ruturuka hehe? Ruturuka hakuryaho ku mipaka ihana imbibi n'iyacu za Rusumaho. Urebye niyo bituruka kuko rwose mfite intera nenda abantu habaye nko kujya bicana ku manywa abantu bareba. Nibyo. Urabona hakorwa hafatwa izihe ngamba kugira ngo urumogi aho ngaho rucike n'ibindi biyobyabwenge? Hari gende bangabana n'ubuyobozi bwacu bubigira mu ruhare kuko nk'umuyobozi kintu n'icyo mucyagire ugasanga wese baze babukiye. Yego. Kuko byo wagiye imbaraga bikaba ntanuza nta mbaraga bashyiramo. Kuko baba bazi n'abarucuruza. Barabazi, barabazi kuko umuntu yishe umuntu inshuro zirenze imwe. Uwo muntu se arahari? Barafunze ariko hari n'abandi ureba ugasanga ni nk'amashami yabo. Yego yego. Arakoze cyane ati nukuri n'abayobozi hari hari gihe ubona ko basa nk'ababigira mu ruhare ati kuko urabibabwira ntibagire icyo bumva. Mwiriwe neza. Mwiriwe mwiriwe. Muherereye he? Ndumva bitoroshye ntago tubashije kumvikana. Reka dusome no kuri message ndetse no kuri WhatsApp tubashe kureba ese koko aba bantu bimeze bite. Murumva ko ari mu bice byose by'igihugu bati urumogi rwafashe indi ntera ndetse n'ibiyobyabwenge. Urumogi rwabaye urumogi. Ese ko bibabaje nyaboneka kuba iki kintu kimaze kwangiriza abayobozi? Reka turebe kuri message abantu babashije kutwandikira ducishemo amaso. Undati muraho neza ati inshuti z'umuryango ati Nyarurembo ati Kabeza Kanombe aho bita Kajeki mu ngano mu migano no mu rutoki ruhari abana bagiye kuhashirira kuva sambiri baba batumura natanze amakuru baza bagafata bagafata baje abinzobere bagacika bimeze nabi nemubwira ubuyobozi budutabare. Uyu nawe ati mwiriwe neza ati nukuri nibyo rwose mu birembo mu gace ka Kanyinya niho rubarizwa kandi niho ruturuka. Uyu nawe ati muraho neza murakoze kuri icyo kiganiro nanjye nzi umuntu urucuruza mu mudugudu nabibwiye umuyobozi w'umudugudu ntacyo yabikozeho. Ikibabaje nuko akoresha umwana mukurucuruza. Nushaka makuru uzampamagare kuri iyi nimero. Urakoze cyane. Urakoze nshuti yacu. Nawe ati mwiriwe neza ati ni karibu muri kudukurikiranira umuryango. Urakoze nawe. Ati mwiriwe neza shanga ati urumudamu bita ndumsha
umudamu bita tante utuye Kamenge Kabusunzu atumariye abana araracuruza. Nawe uzaduha amakuru y'uburyo twakugeraho tuguhereze inzego z'umutekano zibishinzwe. Umurenge wa Bumbogo, umudugudu wa Karama, Kigarama, rumaza abana n'urubyiruko. Yati Daniel, buri wese nabijisho rya mugenzi we, twamagana ibiyobyabwenge dutangira amakuru ku gihe iwacu Rusizi, si cyane kubera amakuru. Urakoze cyane nshuti yanjye. Uyu nawe ati muraho neza, tushangazi dukunda, nagira ngo nkubaze kubigendanye n'umutuherutse kuturangira wa mibe, ese barawuteka cyangwa n'ukuvuguta, uzawuvugute gusa ubikoresheje n'isuku. Uyu ati muraho neza, mungira inama pe. Ati nkanjye umugabo wanjye yavuye mu kazi namwiteguye mu byerekeye n'imibonano ahita ntuka ngo hari aho mvuye kubikora, kandi sinamubwira posteri dukore. Icyo kiganiro tuzakizana ubutaha umunashuti yacu. Uyu nawe ati mwiriwe neza. Ati ndabashimiye, nitwa Emmanuel. Ati nakurikirana ikiganiro cyanyu cy'ibiyobyabwenge bimaze abana bacu, ariko bariya buriya abayobozi bacu nibajye bareba rimwe na rimwe uruhare bagira mu gukora amategeko amaze abana kera. Ati abarimu warakosoraga bakagucishamo akanyafu ku buryo umwana yazamukaga ukabona ari umwana w'intangarugero. Mwarimu aravuga umwana gerageza akamubonamo byavuyemo ko abarimu baretse abana, ahubwo nibo bakubitwa n'abanyeshuri. Turagana hese koko, mana yanjye mukosore imvugo, kuko imvugo ko umuntu ufatanwe ibiyobyabwenge ngo ntakurikiranwa rwose mwisebya ribu ntako itagira, ahubwo abantu nibatangira amakuru ku gihe turwanye izo nyangabirama. Urakoze cyane ribu, ntako ibitagize rwose, ntawe uri wishinje, na polisi irakora, ariko urumva ko hari igihe birusha abantu imbaraga. Ariko nanone nuko aba hatatanzwe iki amakuru. Uyu nawe ati aha mana we, urumogi rukoraho abagore bubatse pe. Umugabo araza yarunyoye agasohokana icyuma ati ndakwica. Uwarunyoye atekereza ukwe hariho abagore bagowe batatinyuka kubavuga kubera yuko babahahira ikindi bakabaha ubwoba, bakababikamo ubwoba. Tanga amakuru bucece. Yunati ni deo ati ndi hano kuriyenzi, ndabakunda cyane. Itabi ni ikiyobyabwenge ribi, ni ukuntu leta nireba ukuntu ibihagurukira. Yunati ni Jackie Irwamagana, nibyo koko ibiyobyabwenge bitumariya urubyiruko. Yunati mwiriwe neza ati ni mama keze igikondo, ikiganiro cyanyu ni cyiza, bituma tumenya uko twitwara nk'ababyeyi. Ati turera abana tunarerera igihugu cyacu, kandi ababyeyi bumve ko ari inshingano zacu. Umugore wa mwiza, urakoze cyane. Uyu nawe ati muraho neza. Ati muhaye icyifuzo, niba bishoboka iki kiganiro muzagishyire mu cyumweru saa 10 z'umugoroba. Murakoze rwose, ni kubw'ubusabe bwanyu tuzabikora. Amahoro y'Imana yemwe. Ati rekeraho, dore iyo yarenze byafashe indi ntera rwose. Ati ndi Jumi Nyamirambo, ni wabo warwo. Yatumwiriwe neza ati ni Gasori Rubavu, mutwereke abo bakobwa b'amabuno. Mukanya biraje, twaje rwose, turaje. Uyu nawe ati muraho neza, abuzukuru byo Irubavu byarananiranye, ni ukugenda twihisha pe. Gisenyi baratwibagiwe, ahubwo natwe mutwibuke, twabaye ipusi n'imbeba. Abuzukuru ba shitani ba Nkurumogi nabo rubamereye nabi. Nabuzukuru mwiriwe neza, muvuze icyo kiganiro. Muranyibutsa umwana w'umusore w'imyaka 21 kubera ibiyobyabwenge, ubwenge bwe bwarayobye. Iyo bambwiye ngo arebe imbere, ahubwo yirebera inyuma, kandi n'ukuri pe. Ibyo bintu n'ubu ngubu aracyarwaye, ntabwo biramuvamo byamugize kronike. Uyu nawe ati mwiriwe neza Shangazi. Ati ni ukuri ukunda umuryango, ukwiriye guhabwa igikombe. Ndakemera cyane, ni mukima muzaba mukoze. Uyu nawe ati ibiyobyabwenge ni bibi cyane, kuko ibiyobyabwenge. Uyu nawe ati mwiriwe neza. Atwi twabahaye ba yambu, urasa neza, urakeye cyane, nagufotoye, nkoherereza ifoto yawe kuri WhatsApp. Urakoze cyane nshuti yacu. Uyu nawe ati muvuge no kubatapfuna, twabivuze ko bashyira muri shikareti. Aho ni kuri message, abandi muri hangana ni nyinshi cyane, zigera mu bihumbi n'ibihumbi. Reka tugere kuri WhatsApp
kugira ngo mutavuga ngo twabatereranye. Uya timwiriwe neza ati nokuri muraho neza natwe dutuye Nyamata haraho bita Cambodia. Ubwo ni Cambodia na Colombia umudugudu Kayenzi akagari ka Kayumba umurenge Nyamata karere ka Bugesera abantu barashize ibyo biyo byabwenge bituma ari abana polisi nitabari. Uyu nawe ati ndagukurikiye rwose urubyiruko ruratunaniye ndi umutesi tuziranye mu giceri program urakoze cyane nshuti yanjye. Uyu ati mwiriwe neza ati Nyamirambo ko mutahavuga mutabare kurira 40 mutabare kuri 40 no kuryanyuma mwiriwe Inyamirambo ni muhavuge rwose kuko abantu barashize twahavuze nshuti yacu Emmanuel. Uyu nawe ati mwiriwe neza ati ngiyewe sinifuza amazina gusa ndu munyarwanda wumva ufite ishyaka ariko gutanga amakuru ku bantu nabo ubwabo batari inyangamugayo birakwicisha ubu narimutse ariko bisa nkaho ari uguhunga ubu ubaho naje naho urumogi n'akanyanga nabyo nibyo gusa biravuza ubuhuha kandi abayobozi ubwabo akaboko kabo gahoramo pe sasa namuna gani gahoramo mutanga makuru mwe mwicecekere mutanga makuru mwicecekere ibindi ubundi hariyo ati mwiriwe neza turabasuhuje turabakurikiye nawe ati shangazi Jenny ibiganiro byanyu turabikurikiye gatanu kuri gatanu turi muri Kameruni ni Damascene ibiganiro byanyu biradufasha cyane Damascene muri Kameruni Imana ibaho umugisha. Uyu nawe ati mwiriwe neza ati ndi mu gihugu cy'u Burundi natwe ibyo byabwenge byamaza abantu. Uyu nawe ati umwe nanjye agurira umuti w'umutima ntabwo nsobanukiwe. Uyu nawe ati mwiriwe neza ati nokuri leta nihaguruka ati kuko ndabona ibintu bitoroshye natwe Kimironko urumogi rutumariye abana aho bita muri Avega. Yego ubwo leta irakomeza igende ihabona muri Avega reka tube tuhagaze twongere tugaruke mu kanya. Nshuti yacu rero nshuti zacu bakunzi ba BTN mu kiganiro cy'umuryango tuzubake nakubwira ngo cana ku maso reba neza uwo mwana wawe ubishutiye umwana wawe muganire. Hari abakomeje kugenda bagaragaza bimwe mu bimenyetso ndetse natwe ubwacu hari ibyo twabagaragarije ariko ubutaha tuzaza tubabwira kubijyanye n'inzoga. Inzoga nawe umuntu wazinyweye cyane zangiza umwijima zikangiza umutima ndetse zigateza ikibazo cy'umuvuduko w'amaraso zigasazisha umuntu imburagihe ku bagore batwite zigakuramo amada nakubwira ngo nawe niba umwe inzoga nyinshi buzihoreye. Tuti zacu rero tugiye gukomeza mu kanya saa tanu n'igice tugiye gukurikiza ku bana b'abakobwa bipompesheje amabere ndetse bakanipompesha amabuno kugeza igihe bibastingiye bigaturika inyama zikavamo nabo kandi akenshi babikora bakoresha ibyo biba by'abwenge ariko akenshi ni irari kumva kushaka kugira amataye kumva kushaka kugira mu nda heza kumva kushaka kugira amabere manini ukagenda bagakubitamo imiti kutanyurwa ibyo byose ni imbaraga z'abazimu n'abadayimoni ni imbaraga za karande ni imyuka mibi n'abazimu. Muhaguruke musenge babyeyi kuko niyo ntwara niyo ntwara ikomeye cyane no kutiyakira ariko kuri iki kiganiro tuvuganye tuzakigarukaho tanga amakuru bucece tuzazana turihangana tuzareba ko dutumira Kabera afande Kabera maze azaze CIP Kabera adufashe babahe nimero mugomba kuzahamagaraho kandi ibyo bibazo bizakemuka ndabibizeza yuko turengera abana bacu turengera abana leta yacu nayo ntabwo ibiryamye ntabwo basinzira ribu ntabwo iryama ntisinzira polisi inzego z'umutekano igisirikare ntabwo wahura nawe uri guhohotera umuntu ngo bakurebere gutyo ndetse n'abanyerondo ndetse n'abandi mwese mu nzego z'umutekano zitandukanye nakubwira ngo bijisho rya mugenzi wawe nawe muturage aho ngaho utuye bijisho ry'umuturanyi wawe maze utangira amakuru ku gihe kandi bucece bizagenda neza cyane ntutinye n'umuntu n'umwe nubwo yaba ari umuyobozi umeze gute tanga amakuru kuko uriya muyobozi uriya mwana we niba afite biraba ibyo byabwenge uriya mwana akaba afite ubushobozi warajya kwica abandi we arajya kwica abandi abarubwe abigisha kunywa ibyo mwiriwe neza byabwenge iriweho na mahoro uherereye he
ntabwo uri kuvuga umuntu w'imasizi zamurijwe inshuti yanjye. Imasizi bimeze bite ku bijyanye n'urumogi? Yego. Abayobozi barabireberera barumiwe. Kandi mwamuza ahantu aba bapushayi barucuruza baherereye. Imasizi barunywera ku Yeseta. Ni ku Yeseta barunyweraho. Mu gishanga cya Masizi. Ubu barimo bakamijeje. No ku manywa y'ihangu. Ariko nta muntu waba ufite umwana waba warunyweye akarureka, n'ufite umwana uyu munsi wa none urimo kurunywa akaduha ubuhamya bw'ukuntu abo bana bafatwa. Ntabwo turimo kumwumva neza, aravugira hasi. Abayobozi nabo aho bari barimo kubyumva mu nzego z'ibanze, nyaboneka abaturage nibo babahaye amakuru, nimugerageze namwe mubigeze kubabishinzwe, kuko hari igihe umuyobozi w'inzego z'ibanze nawe atinya akaba yagenda agahubukira icyo kintu kiba cyarabongotse, kikaba cyawumaramo, kuko baba barabaye ibihazi, ntabwo baba babikoresha, babakoreshwa n'izo mbaraga z'ibiyobyabwenge baba bakoresha. Mwakoze cyane rero. Reka tugere, reka twakire abantu babiri dusoza. Hari abari kumbwira bati ntabwo asomye message zacu. Mwiriwe neza. Uherereye hehe? Ntabwo twakumva amaradiyo, amateleviziyo abiri, ntabwo wakwiyumva ngo bivemo. Wiriwe neza. Zamura ijwi inshuti yacu, uherereye he? Rusororo bimeze bite bijyanye n'urumogi? Akongera akarucuruza. Muraza guca mu gikari, mujye mutwandikira mudutungira gatoki, mushyireho naho adresse, natwe tuzaba tubihereza ababishinzwe, niba bikenera bazajya babitubaza tubibahereze. Abo bantu bica abana, abo bantu ntabwo turabarebera, nta n'imiyaga turabashyiriramo. Abantu bica abayobozi bejo, bakica abagore bejo. Mwihangane, kuko leta yacu n'umubyeyi kandi irimo kubireba, irabikurikirana, irimo kubyumva. Nayo ntiryamye, ntisinziriye, buri munsi barafatwa, ahubwo nuko abantu bamaze kubigira nk'umuco kandi ari amahano. Urakoze cyane. Uyati hari umubyeyi tumariye abana arafungwa agafungurwa. Mwiriwe neza. Alo. Wiriwe. Nagabanya televiziyo. Gabanya televiziyo yawe. Uherereye he? Ano mu karere ka Gasabo, i Remera. Gasabo, i Remera ni hehe babinywera? Ni hano mu Ruturusu. Mu Ruturusu rwose abayobozi barahareba. Ku manywa y'ihangu? Ku manywa rwose, ndabizi, sinzi ko ikibazo gihari. Ubundi ushobora kujya kuhateza abantu, politiki ajya kuhagera. Abababuriye. Politiki ajya kuhagera bamaze kugenda. Yego, barababurira se? Icyo ni cyo kibazo gihari gikomeye. Baba bahari rwose, ni ibintu bigaragazwa n'abantu kuri siyo na yahiriye niho barweramo. Ushatse kuvuga se ko polisi yarabura bari kuruhanywera kandi birwanya? Nibyo. Ibyo birazwi hano rusengero rwa Kibona rwahiriye rwose. Yego. Yego, murakoze. Urakoze cyane. Uyu nguyu ati tuhamagara polisi,
ati kajya kuhagira bagiye erega nabo baba bakubita babandura mwiriwe neza mwiriwe namahoro namahoro Eric yego yego ndagaruka uragarutse urakoze cyane nahise nkumenyejwe eh ukuvuga ngo hano nyirabwana nyirabwana hano kibagabaga nyirabwana kibagabaga ndahareba ara gashamba bita kubanyabutayi kumuriro kumuriro wa Pentecote ndahareba bo none usanga bivanze n'abanyamasengesho Erika noneho waciye agahigo baba bivanze n'abanyamasengesho baje kuri uwo musozi w'amasengesho ku muriro ibagacuma hari ishyamba bita ngo ni ubutayu none se polisi yazahagera igakayirana n'aba banyamasengesho bakagenda n'abanyamasengesho bose nicyo kibazo ubwo baraza bakabihishamo bakabivumbikamo babivumbikamo ntushobora kumenya uri gusenga n'uwuhe none se harimo kuri umwe abanyamasengesho ntibaba bamureba ngo bavuge bati toka satani mu izina rya Yesu ko batamusengera kandi bavuga ngo ko rwirukana madayimoni Erika none arabihuye ati bavuga bati rwirukana amadayimoni murakoze cyane nshuti bakunze ibikiganiro tuzubake cy'umuryango murihangana rwose dukomeze ku yindi topic kugira ngo ducongoze uburyo mwete amasaha nayo ariruka kubinga umwanzi w'ibihe n'amasaha murihangana tugeze ku cyiciro cya kabiri tugeze saa 5:33 kandi murabizi ko saa 6 mu kadomo tuba ducukije tugiye kureba kuri bya bindi by'abakobwa bakompa mabuno n'amabere bari abantu bafite dayimoni y'ubwibone kira kintu nyese nyita aba dayimoni abandi bagapompesha mabuno badashaka kunyurwa nuko bari mu bijyanye n'ubujyanama muri ibi bintu byanjye n'umuryango cyangwa se sikubyihungabana biriya hari abagore cyangwa igitsina gore iyo kidafite urugingo runaka rureshya abagabo babyita anomali cyangwa se mu kinyarwanda turabyita ubu ni complex buri make abafite complex ni nk'intuza ni nk'inenge baziko umukobwa ufite amabuno manini cyangwa umugore uteye neza muteye nk'igisabo niko nyine n'ubwibone biriya no bwibone no kutanyurwa nanomari ariko nanomari ukumva ariko se nanomari impamvu jyewe ndimo gutekereza ufite ikibuno ujya muri toilette ukituma ikintu kituma ari ikibuno ni ukwituma no kwihagarika buriya hari ukuntu Imana ari umukozi w'umuhanga yagiye irema buri kintu mu mwanya wacyo ikabona ko kizagira umumaro wowe yakinye nyurwa nuko icyo kibuno ntacyo ufite umuntu akavuga ngo mfite ikibuno ariko nta bibero mfite reka njye gupompesha ibibero yego bikabastinga bigaturika nyine iriya iyanenge amaguru matoya ko ntabonye aho bayapompesha barayahisha ariko nayo yirwa yambaye ipantaro yambara ipantaro ukabona umukobwa cyangwa umugore yambara ipantaro cyangwa ibigera hasi buri gihe kugira ngo atagaragaza none se kubagaramye ku gitanda ari kujoga inyo nibwo asaruye aha ni ingaruka izo ngaruka rero nizo tugiye kurwanya na wa muntu ugiye kujya gukora biriya bintu uburyo bagenda bacukura bateramo ibyo bishinge bangiza imitsi ya manere siatic imanuka ku kibuno bangiza iriya nyama itagira igufwa bibagiraho ingaruka niba ubundi ubu muntu nibwo bukenewe mu bantu kandi hari ijambo ry'Imana ritubwira ngo turiremye mu ishusho ryayo ariko abasilamu bakavuga ngo mu by'Imana yaremye ngo ntacyo dusa nacyo nta na kimwe ariko none reka tuvuge ngo uko ndi kose birampagije biraduhaye wowe urimo guteganya kujya kwiteza urushinge kugira ngo ugire amabuno manini wowe uri kuvuga ngo ugiye gupompesha amabere kugira ngo ugire amabuno manini wowe ushaka kugira ngo amabere manini wowe ushaka kugira ngo bakongerere imisemburo umere ubwanwa uhinduka bagukorera sajyari kugira ngo ube umugabo kandi wari umugore nakubwira ngo sigaho kuko uko Imana yakuremye birahagije nawe reba kuri ekara zacu ureba uriya mugore uburyo amabuno ye yatengutse reba arashakisha amabuno urebe uziko iyo umuntu yangiritse usanga uriya muntu uriya muri ruturuka hariya ku kibuno buriya nta rugingo na rumwe ku mubiri wacu rutababara buri rugingo rwose rurababara reba nawe uriya muntu murebe namwe
zibiri ya bichabiju umubiri barateye ya miti jamo ariko igihe kiragera birabomoka biratoboka hari ahantu bateyemo baragiye barahacukura kugira ngo ya miti bayishyiremo igende byimbisha ari ahantu none murareba ko byatobotse ntiyabasha kwicara ntiyabasha bese murabona ko nubumuga byaragiye biracengera bigera ku magufwa ubafite iminwa yarahiye ahantu hose yarahiye nuko twagaragaje biri abice byo hepfo kandi ibi bintu biri mu bana b'abakobwa n'ahandi wacu barahari barahari hari abajya bamumagara bambaza ngo nihe nakongeresha ikibuno nihe nakongeresha amabere abajya mu bihugu by'abaturanye nari buze icyo nawe ni ikibuno nacyo ni ikibuno kiri bakajya na hari ibihugu ntari bu mentioning bakunda kujyamo by'abaturanye abandi bakuri indege babonye ubushobozi ibi nta kindi kibitera nirari ry'ubusambanye weho mugore ukora ibi bintu uzabona ishyano kugira ngo bamubone ya mataye ye wowe mukobwa ukora ibi bintu uzabona ishyano uyu muntu uryamye aha ngaha ari kuvuga ati mana iyo ntabikora iyo ntabikora iyo nza kubimenya ntagumana utu ntagumana izo mbehe zanjye reka bari ko mbivuga iyo pasi rebo wipompesheje ibibero urareba ukuntu inyama zavuyemo hirya kaguru bagahambiriye amatatuwaje yagiyemo byabaye madoadoa murareba ko bashizemo bande kugira ngo ayo mashyira akomeze yaratobaguritse haryuriya muntu kibero ntikibaye ikindi kindi mwoka byaramwe bana bacu bakobwa bangavu nimureke nimusigaho ngaho urareba kuriya nawe ibuno rimwe ryamaze guturika irindi naryo urabona ko birimo kotota ibindi birimo kotota ntabwo ariho arara numuriro aratitira yarahahamutse hejuru y'ibibazo yikururiye ubwo nubwibone nyurwa n'ukuri abagabo nabo bababona amabona digisa kuriya adangana atigite ati nta agaturwa yambaye uriya we yarongeye amera nk'ipasi ayaya byaraturitse murareba uko ameze ariko ubonana muri uyu mugi byo kibaza yararemwe ngo dufite abakobwa beza cyane kumba benshi naho nibiriye baranyarukiye mu baturanye bagapompamo uzajya usaba umunsi cyaturitse cyo kora ndashimira ribu yacu no kuri yigize byigize biza hano mu Rwanda bihageze baza kubafata nigeze kubibona batangiye ngo hari abantu baje kubikora ntabwo babatweretse neza ariko batweretse umukobwa wahengamye itakora imwe ari n'umuntu nzi byabayeho hano mu mugi ucururiza ahantu ntavuze nari bu mentioning nawe yarabyiteje itakora imwe rimera rityo riri rubereke rirasumba agendera akaguruka kanyampe izo ni ingaruka ntabwo turi mu bishime ariko tuje kubivuga kugira ngo ubikora azabone izingaruka ku bakobwa bacu ku mukobwa wacu ari nabagore rega bibi dufite abagore bibi hazi ari abagore badashaka gusaza bananiwe n'ingo zabo birwa basenyerezi basenyiza indi ngo zabubatse bigize ibirumbo n'ibihararumbo byirwa bizunguruka bimeze nka rohombi aba bagore niwe bafata abana b'abakobwa bakagenda bakabacuruza bakavuga bati tanga 700 tanga miliyoni bakirwa bacukurira myanya yo ku kibuno bashwanya guziriya mitsi igihe kikagera kwa joginyo ukabora abo bagore niba muhari mutwumva nimusiga niba ushaka kumva ushaka gupompesha amabuno Imana itaguhaye sigaho rero kwica abana b'abanyarwanda sigaho gucuruza ubwo bucuruza ubuhagarike genda ucuruza amakara bucuruza abana genda ucuruza ibijumba bicuruza abana genda ucuruza ibishyimbo ufate depo y'amakara ufate depo y'imiceri ujye muri buca mu nyama usigaho rero kwica abana urirwa uri mu ngendo akoreta ibire no kugira ibingenda abantu bakora ariko katuvuge ibyo kubira ibintu by'amabuno cyangwa kuyapombesha hari iduka rigeze kujya ricuruza za bya bikabutura bya bibuno bambara bikabyimba yego biri yabyo biracyakoreshwa cyangwa byasimbuwe n'ibitubona buriya rero baca umugani mu kinyarwanda ngo imyendezo y'imisoso niki ni uruhara intangiriro y'uruhara ni imisoso urakoze cyane buryo kwambara kiriya kibuno ubonye ugupompera wabikora uko wumva washyiramo ibintu ufite utubere duto buryo ubonye umuntu uvuga tereka nze ndikubiteho ndipompe hari nk'abajya babimbazana nirwo mbabwira ntinyabuneka nanone turongera tugaruke turebe n'abandi bashaka ibitsina binini ku bagabo babyongera birwa babwira ngo nimuze ngo hari imiti dufite ngo dusigaye igitsina kigakura ngo kikaba kirekire kikabyimba igitsina z'ubu cyamara icyo wose kizabastinga kikamera nk'ayo mabuno za buririmba urwo ubonye
cyabasti uko uri kose birahagije gutera kabariro ntibisaba kugira kinini bisaba kugira gito bisaba gutegura umuntu mu mutwe akaba ari propre mukaba muhuje yego imyumvire y'igikorwa mugiye gukora nta rwose ntuzavuge ngo nashenye kubera kugira akantu gato ngo nashenye kugira ikintu kinini uko Imana yakuremye kurahagije ahubwo twebwe turakwigisha uburyo wabikoresha turakwigisha uburyo byafata umurego turakwigisha uburyo wategura uwo muntu kugira ngo muze guhuriza mu gikorwa kimwe ariko ntituri bukubwira ngo jya kongera ingano y'igitsina cyawe ibyo kongera igitsina nanjye sinjya mbyemera buriya kuko urasigara mu mateke bo binabaho oya niyo bibayeho ariko cyaha handi bakuruye kiba ikigozigozi ntabwo gishyuko ngo gifate umurego ntabwo cyaba kizima ntabwo gishyuko ngo gifate umurego rero nakubwira ngo ibice byawe by'umubiri birahagije kuko Imana yakuremye Imana yacu yo mwijuru Imana y'amahoro Imana ikunda bayo Imana yakuremye ikakugira umukobwa ikakuremye ikakugira umugore ikakugira umuhungu nyurwa nabyo ubundi hasigaye nakubwira iki ibitazagenda neza uzazuba zishanga ko ndeba mfite akantu gato yambigenze gute tuzakubwira aho ukorera wera kujyamo imbere y'inyuma erega imibonano n'umuza bitsina ibera mu mutwe ntazagira ukubesha ngo ni ibitsina birebire ni mu bwoko wiri kujya gufata ibintu by'ibice by'umubiri wawe mujya kwirwa bihagisha umere nk'ikidiya cyangwa urudufu bya bidufu ariko shanga bo mureka nkubaze ku bagore ego iyo adafite amabere manini mm. akifuza manini abagira ngo bigende ikibazo hari yashuko nawo ndukunda amabere manini cyakumva azimvisha kazahura no muzungu ukunda amabere manini cyangwa uzakunda iriya mpfundi ko wagiye kubyimbisha intumbwe kangana gutyo kenda guturika bigasoza nta muzungu ubonye ukunda ayo mabere kuko ndabizi neza ko abanyarwanda badakunda ibibere binini iyo yabayeho ubwo nyine abari uko wabayeho urihanganuka abana nabyo nitombora zawe hari abagabo babikunda kubiryamamo hari nabagabo banga amabere manini bayanga bakunda utwo tubere dutoya kubayafite rero yakira nuko Imana yakuremye niba ari manini igumana nayo niba ari matoya bana nayo uko hari abayahisha ayo manini ariko burya ibanga ari umugore iyo yambaye isutiye bituma yamabera tabusha umubiri wawe ubugufasheho kandi uranambara ukaberwa isute ni nkuko wakwambara kabinda magara iyo ni ikariso ni nkuko namwe abagabo mutagenda mutambaye amakariso kuko iyo muyambaye afata imyanya y'ibanga iyo rero ni umuco wacu uko tugomba kwambara karega twambara amaboxa cyangwa amakariso ku bagabo no ku bagore biradufasha kuko tuba dusa nk'abagize ibyo twifataho rero gufata ya mabere yawe ukayafunga ntacyo bitwaye gusa muri kumva hari uri kuyifuza afite mato yego sibyo kugira ngo abone ahagije yego kamivuge buri noneho uya afite nawe ahagije nawe akamuteza ikibazo yego cyo kuyagaragaza yego sibyo ariko sibyiza ko ndamabere buryo hari imyanya tutagaragaza nubona umuntu yagaragaje amabere ukabona umuntu agaragaje ibibero ubwo ni umugore cyangwa ni umukobwa ukabona umuntu agaragaje amabuno ubwambure bw'imyanya y'ibanga mu bukarase mu basazi kuko ibi ni uburwayi ikigaragaza umurwayi ni umwanda ariko hari n'abasarabarize bakagira iyo suku yego ikigaragaza umurwayi cyakabiri nukwambara ubusa ikigaragaza umurwayi mu mutwe nukwambara ubusa hari abantu rero mureba mwe mukagira ngo ni bazima baratombotse bakeneye kujyanwa indera ukabona umuntu intanzi z'ikibuno ziragaragara ngo ni umukobwa ukobwa wa hehe umuco nyarwanda ibice by'umubiri byacu turabigaragaza tureba ishitamba twareba iby'abazungu twatana urugo twambaye imico yacu ni mureke tureke imico yacu y'abanyarwanda iratubera wambara iyo kanzu niba uyambaye uyambare neza nk'umubyeyi gira iso mutanga mu myambarire mu migendere mu mivugire mu mibereho yawe ya buri munsi gira iso mutanga urugero ugire umenye naho uri umenye naho uri bubyambarire umuntu uri bugiye koga ntarajyana igitenge cyangwa ngo ajyane ikanzu gira buherere kumazi ntabwo amabere abereho kurebwa abasohotse oya umuntu yasohotse ni umubyeyi ufite uzineza rega burya no bibiliya iravuga ngo nitubura ubwenge Imana izatureka uzineza yuko izaduta uzineza ukuntu uteye we nibuze ukuntu uteye uzi ko ufite ibihuta buguma ambara unigirize ibihuta buhari ugasanga ibintu byarananganye uramira amazi muhogo bakawubona shyiraho akantu wipfuka aha nano mariyo nayo icyo ni icyambere cya kabiri ujye burya tugomba kwimenya niba nziko mfite utuguru dutoye kuki ntakwambara ikanzu ndende niba ari abantu buri hari uzi ko umuntu asaza agasaza n'ikibuno dusaza ikibuno dusaza mu kanwa
dusaza izinyamugasanga za haleluya zaraje wagira gutya zikabyina kitakwambara sicura kwambara dikoruti hari ibintu rega tugomba kugira ubwenge nk'ababyeyi bahekeye Rwanda bahekeye igihugu baheke duhekeye abana bacu kugira ngo ejo hazavemo abana bazima mujye mureka tuvuge ibintu mu mazina yabyo uko biri reka bongere batwarurire ishusho ya ba bantu biteje ibyo bibuno byabo ingaruka bari guhura nazo dukumira ibintu bitari byabo ibintu bitari byabo mwabonye ikintu bari guteraho karagashinge umukobwa watekerezaga kujya gukora biriye attention sigaho attention ukuri kose birahagije sigaho sigaho rwose wikora ibyo bintu urabona ko bidakwiriye mu muco wacu urabona ko bitari byiza ubwiza ugahinduka kuri yego ntabwo bikwiriye turaza kwakiraho abantu bake cyane twumva ko babibonye cyangwa nuwatekerezaga kubijyamo atubwira ati cyangwa se naranabikoze ariko cyangwa ati ngiye kubi dore ingaruka nahuye nazo rubyiruko rw'u Rwanda bakobwa bacu bari bacu umuntu akava mu cyaro yari maneka yajya kugaruka kagaruka mabuno agera mu birere kibazo uti kwa nyina no kwa nyina wabo ko ntabibayo kwase ko ntabibayo biriya bibuno yabikuye hari umudamu mwavuze ngo umukobwa we ngo yitwa Marinyara Dedera none ndi nawe agasubira mu cyara Adedera arakoze cyane reka twakiriye umuntu mwiriwe neza yego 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 urakoze cyane zamura ijwi ryawe yego varisiti urakoze cyane dore ko n'abagabo mushita urwana amabuno ariko abagabo bashita urwana amabuno ariko wenda hashaje harashakuje urakoze cyane kuri iriya bintu muvuze n'abera gamashoko tv ego ikiganiro kuri wa mubyeyi yego yego tugurize abana oya mutubwire abana kumbe ndetse ahubwo bamwe no kubateze yego uri kubibona n'ukuri yego sini ingaruka zabyo n'ukuri nabona ngo ntabwo amenya ntabwo urakoze cyane ku cyumweru kuva saa yine kugeza saa sita ndetse no kuwa kabiri kuva saa yine n'igice kugeza saa sita turi kumwe gatanu kuri gatanu rutegure hari igihe ariko tuba twinjiye mu mabanga y'abakuze muzajya mujya kuri status yanjye kuri ziriya nimero murebe ikiganiro kiri bucaho cyangwa se turasaba n'ubuyobozi bwa PTN bujye bucishaho insanganyamatsiko y'ikiganiro murakoze cyane mugira amahoro urakoze cyane arakoze cyane muzehe wacu ku mpanuro nawe atanze ati ni ukuri wiyalo mwiriwe neza muherere he yego Fabi urakoze cyane twagiye mu muryango kuko umuryango ugizwe n'umugore n'umwana ndetse n'umugabo icyo nashakaga kubasaba ndetse niba ikoranabuhanga ririho yego ziradiyo mwagiye mukorana amanama yego gutyo nukigisha abantu ko abana bacu barimo kugenda bata umuco nibyo tugiye gutangira ni ukuri kandi turi tayari turabisaba ubuyobozi bwa radiyo bwa televiziyo kugira ngo buzakorane n'izindi radiyo urakoze cyane arakoze cyane nawe ati nimukore inama ndetse mukore no ku yandi maradiyo ati kuko ibi bintu birakabije reka twakireho n'abandi bantu babiri maze twongere dusome message tugera ku musozo ehe
yati shangazi watweretse kuri ayo mafoto bibaho se koko ko mbona biteye ubwoba ntabwo twe twaje kubeshya tuvuga akariho twaje kwerekana bitahari yego mwiriwe neza allo mwiriweho allo ntabwo yumvikana mwiriwe neza ntabwo turi kumwumva umurongo bawurwaniyeho mwiriwe neza allo allo zamura ijwi allo mwiriwe neza Muraho na mahoro uherereye umubyeyi Yewe ndi nyamirambo Kiganiro wakurikiye Yego na dikurikiye ari cy'abana b'urubyiruko Ari ne cy'abakobwa Ari ni cy'abakobwa mbona biteje ngushinge z'amabuno Yego yego Byose byose na dikurikiye Yego umubyeyi Noneho rero Ndashaka kugira ngo mbabwire Yego nashakaga kugira ngo mvuge ku bikijyanye n'aba bantu biteze yego biteze inshinge uko muvuga hari ibyangiza ndetse urubyiruko cyangwa ibyangiza umuryango yego leta yo kutemera kujya ibintu bibaho ariko hano mu Rwanda bari babizanye bakanga bakajya no kubikorera hanze yarwo tuba dufite abana bifashe nabi akenshi bakunda kuba bameze nk'ubacuruza bicuruza nibo babikora kugira ngo bagaragaze ubwo buranga bwabo ubwo ku Imana itabaremanye wa mugani w'umutumirwa wanjye ati no kugira ngo bacuruze uburanga noneho rero icyo ngicyo ndagisobanukiwe ndacyumvise noneho ikijyanye no kubana rero b'urubyiruko bari kumwe n'ibiyobyabwenge ego njyewe ndareba amasanga ahanini bagafashe nk'ingamba bakajyamo ku bigo yego by'amashuri kuko ikigaragara abenshi bari mu banyeshuri bari mu banyeshuri yego nibafata ingamba bagende batange nk'ibiganiro kuvuga ku bigo by'amashuri yego kuko ababimwana abasore barangije kwiga n'abarimo kwiga ni urugero ubwo rero ngewe ikintu nakurikiye bareba nari nagerageze kubahamagara telefoni ikananira njyewe rwose numva imbaraga nyinshi bakazikize mu bigo by'amashuri kugira ngo nibura baramure abari bakatari bakabyinjiramo noneho nibamara kwinjira mu banyeshuri mu bigo by'amashuri n'abandi bazashobora kubyumva abakiri mu bigo bazabyumva nibura barangije ndetse kuzaba bakibaye kuba Allo Mwiriwe neza Allo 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 Ntabwo tubasha kumwumva Mwiriwe neza Allo Wi zamura ijwi Yego muherereye he Yego. Murenge wa Bumbogo. Yego yego. Kuri reka mbabwire ibiyobyabwenge biriho no mu barezi biriho. Niba umuntu ari umurezi yigisha abana imbaga nyinshi. Nawe akaba binywa. Agafata umwana akamuhohotera w'imyaka itanu akamusambanya ubwo urambwira ngo uwo murezi abo yigishije bameze gute. Leta iraza kujya ibafata bose nabo ibapime irebe ko abatanga ubwo burezi nicyo natwe twagasabye irebe ko bakwiriye kurera koko mwiriwe neza yego yego turaho wakurikiye ikiganiro uherereye he
Yego aho bimeze bite? Ndimo ndabakurikirana kuri televiziyo. Ego. Ego. Ariko ababyeyi nabo bagiye mu rubare. Gute? Ego. Ndakumva. Uri kumwangira umwana. Bikangira amuteze umwana mukobwa. Nawe akamuteza iryo ruba ry'irari. Aha. Ubwo muri make uragira ngo dukome urusyo n'ingasire n'ababyeyi baba mama bagira uruhare mu guhana abana babo. Cyane. Rwose pe. Abi n'ubwo niba nari umwana mukobwa. Urakoze cyane ku gitekerezo kiziduhaye. Iyi nawe ati mwiriwe neza. Mwiriwe. Yego muherereye he? Narebe mu gatata banyita muhirire. Yego, ikiganiro wakurikiye kuri BTN? Yego nakurikiye noneho. Bamwe bajya bavuga ngo ironda ryivanze n'ibisambo. Yego. Mu gatata ironda ryivanze n'abanywara umuti. Nabo bararunywa? Oya dufite uwitwa Kibobo. Yego. We arabifata agakora operasiyo yo kubifata agaca inyuma noneho akarugurisha. Aha, kuki se mutamutangiye amakuru? Twaramutangiye ariko tubona n'ubundi acyambara imyenda agakora nta kibazo. Kandi akanarugurisha, akanarugurisha rwa rumugi. Umugore we ni urugurisha. Yego. Uze guca mu gikari twandikira duhe na kanimero. Yego. Urakoze cyane umugoroba mwiza. Mwiriwe neza. Eri kugarutse. Yego eri. Allo? Ntabwo biri buvemo kuko umuntu arimo kwiyumva kandi ntabwo byakunda. Reka dusome message tugera ku musozo. Umwanzi w'ibihe n'amasaha nshuti zacu nawe yagize ati ni shema hatabo bantu babyimbye amabuno mwabatweretse none tubereka amasura se oye ntabwo ari byo. Uyu nawe ati mwiriwe neza ati ni Denise wandangiye umuti wa efekisiyo uraca mu gikari. Uyu ati mwiriwe neza ati biriya bintu mu byamagane cyane kuko birakaze cyane na Pascal. Ni Pascal murakoze, urakoze Pascal nawe. Uyu nawe ati ni Grace birababaje. Uyu nawe ati utubwire nabikoroga ntabwo ndi bumenye byari byo. Yati mwiriwe neza Shangazi Jene ati ni ukuri ibyo inama muduhaye ni nziza cyane. Ati njyewe mfite murumuna wanjye uba hakurya mu gihugu cy'abaturanyi Uganda wabikoze, ubu ni ikimuga ameze nk'abo bantu nta kibuno afite, yarwaye mu kanseri. Urakoze cyane. Nawe ati mwiriwe neza ati merereye Kicukiro nanjye ikiganiro muko gitumye mpindura imitekerereze nari mfite kuko iteye ubwoba kubera ko nanjye ndi umukobwa mfite imyaka 23 kandi nungutse byinshi. Murakoze n'ukuri kandi Imana iguhe umugisha igukomereze muri izo mbaraga ntuzongere gusubira inyuma. Yati mwiriwe neza Shangazi ati ndi Nyamirambo. Ese Shanga izo shinge mu Rwanda zirahari koko? Ndeba zangize nabi mu Rwanda ntazi hari barabyamaganye. Dushimira urwego rwari burwarebye kureruka bamagana bajya kubikoresha mu bihugu by'abaturanyi. Ati mwiriwe Shangazi murakoze ikiganiro cy'uyu munsi ningira kamaro. Nimuze mutuganirize abana mu midugudu no mutugari kuko aho kuri televiziyo ntibihagije. Mwiriwe neza Shangazi mfite umukobwa duhana akatubwira ngo azatwica tubana. Mukobwa duhana akatubwira ngo azatwica dukeka ko arunywa. Ngororero yigize inkuki. None se abo barwayi nabo baba hano barahaba mu Rwanda? Barahari. Ati mbega ni ukuri murakoze kutwigisha. Nitwa Uwase Eugenie ndabakurikiye cyane. Nawe ati mwiriwe neza Shangazi sinivuze izina nanjye ndumwe mu babaswe n'ibiyobyabwenge. Ati kandi
ndabona nafashe ingamba zo kubireka ubwenge bwanje bwaratokowe urakoze cyane natugane uyu nawe ati shangazi mwiriwe mbakurikiye ndi Rusizi kunda ngukunda nkamushiki wanje papa wa papa pe ku cyumweru cyashize nagusabye kunyigisha uzihangana uraca mu gikari kugira ngo tuzabikwigishe kubijyanye n'uburyo bikorwa kandi kugira ngo urugo rwawe n'umuryango wawe bigende neza mwiriwe neza umuti wa mibe muwumbwire mwavuze ubushize tuti zacuraza kadasoka mwakoze kudukurikira kubana natwe mu kiganiro cy'umuryango tuzubake kuri BTN mwakoze kubana natwe ushobora gukenera kwamamaza ibicuruzwa byawe waza hano ukabishyira kuri aya meza turiho murabona ko yambaye gusa aho wabuherereye hose ubona asigaye niba ari ikinyobwa niba ari ibiribwa niba ari imyambaro niba ari ibindi byose abantu bakenera buri munsi tukabafasha kubyamamaza ikindi ushobora kuba ufite ikibazo cyaho mu buriri ikibazo cy'umurwayi ikibazo cyo kutiyumva ibyiyumvo byawe bitagenda neza mu bijyanye na kabariro cyo kutabasha kumva wagira uko wigenza waduhamagara kuri zira nimero 0785947979 ni yanjye ca mu gikari bucece wohereza ka message niba hari n'uburyo wumva ko ibibazo byawe byakemuka muri abo bana bakeneye kuganizwa muri abo banywa rumogi bavuga ati nzabigenza gutya tuzahamagara afande kabera aze nawe adufashe ubutaha reka rero tugere ku musozo mpereze uyu muyo tumirwa wacu yongere abasezeriho urakoze cyane kandi namwe mwadu baye hafi mukaduha umwanya wanyu kugira ngo mwumve iri somo cyangwa izi nyigisho turabashimiye cyane ni Rugamba Ernest reka mbahe nimero zanjye washobora kumpamagara cyangwa se kugeneraza kumpamagara ndabanza iyo kuri WhatsApp ni 0735 17 75 93 iyo ngiyo nyikoresha kuri WhatsApp noneho kuri MTN ushatse kuhamagara 0782 63 31 96 Imana amahoro ibarinde nubwo bwamaze gucya ariko nibarinde ubu ni mwaramutse mwakoze cyane kubana natwe nakwibutsa gukoresha WhatsApp cyangwa se message udukeneye kuri iyo nimero ikindi nanone nuko kuwa kabiri muzongera mukaza tukamukabana natwe ku isaha ya saa yine n'igice tukongera tukaganira kubyubaka umuryango ntago tujya kureye umuryango urugo rwiza n'ijuru rito nongera gushimira Life Progress kona ariyo muryango mbamo utuma mvuga uru rugo uyu muryango abana umugabo ndetse n'umugore kugira ngo bagire urugo rwiza dore ku rugo rwiza ari ijuru rito umuryango mwiza ari ishema ry'igihugu murakoze cyane rero kubana natwe dushimira n'umutekinisiye wacu uri ku buhanga bw'ibyuma Jeff dushimira n'ubuyobozi bwa BTN namwe aho muri mugira amahoro mwakoze rero kubana natwe inshuti z'akadasohoka mugira amahoro y'Imana bye bye